Tubikomojeho mu ngingo ko Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yashimye ubuyobozi bwa Banki ya KCB Group kubera ishoramari bamaze gukora mu Rwanda cyane cyane ku rubyiruko. Ni nyuma yuko kuri uyu wa gatatu hatangijwe ikigo cy'imari cya BPR Bank cyabyawe no guhuza banki ya KCB Bank Rwanda na Banki Populaire di Rwanda, nkuko tubikurikira mu nkuru twateguriwe na Ruziga Emmanuel Masantura. Let me take this opportunity to congratulate the management of KCB Group. Reka mfate uyu mwanya nshimire ubuyobozi bwa KCB Group kuri iki gikorwa cyo guhuza banki ebyiri cyagenze neza kandi kikihutishwa mu gihe gito bishoboka. Uyu ni guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa, uyoboye urwego rukurikiranira hafi umunsi ku wundi bijyanye n'imikorere y'urwego rw'imari na politiki y'ifaranga. Ubwo yayoboraga umuhango wo guhuza banki za KCB Bank Rwanda ndetse na Banki Populaire di Rwanda gukora banki imwe izwi nka BPR Bank, Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yashimiye ubuyobozi bwa banki ya KCB Group kubera ishoramari bamaze gukora mu Rwanda cyane cyane ku rubyiruko. In all this journey of banking sector development, I would like to commend the Kenya Commercial Bank, KCB Group, for continued investment of resources in Rwanda. Muri urugendo rwose rw'urwego rw'amabanki mu Rwanda, ndifuza gushimira KCB Group kuko bakomeje gushora imari mu Rwanda. Turishimira imishinga yabo iyo kwegereza sosiyete yafashije abanyarwanda bakiri bato kubona ubumenyi ngiro bafatanyije na Minisiteri y'Urubyiruko. Urubyiruko rusaga 150 rwabonye ubumenyi muri gahunda ya igira ya KCB kugeza none. Twiteze ko izanakomeza muri iyi banki nshya ya BPR Bank bakomeza gahunda yo guteza imbere abaturage. For the community empowerment. Dr. Patrick Njoroge, guverineri wa Banki Nkuru ya Kenya, yavuze ko guhuza banki y'abaturage y'u Rwanda na KCB Bank Rwanda bijyanye n'icyerekezo cyo kugira isoko rusange rya Afurika cyane cyane mu rwego rwa serivisi z'imari. So this transaction, iki gikorwa ni intambwe ikomeye mu guhuza ibihugu byo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, byaguka biganisha ku kubyaza umusaruro isoko rusange rya Afurika. Naho Andrew Kairu, umuyobozi w'inama y'ubutegetsi ya KCB Group, asezeranya abaguzi ba serivisi z'imari hano mu Rwanda ko bakiriya bizi banki ebyiri bazabona impinduka nziza kuri serivisi bari basanzwe babona bitewe no guhuzwa kw'izi banki zombi. Amongst many other products and services that we have in the pipeline, dufite gahunda nyinshi zizatuma abatabona serivisi za banki, abahabwa serivisi zicagase cyangwa bari kure n'izo serivisi tubageraho bose. Ntabwo izakomeza kuba ya Banki Populaire usanzwe uzi cyangwa KCB Bank Rwanda usanzwe uzi. Buri mwe yari ifite umurongo wayo. Twakoze banki imwe ikemura ibibazo by'abaturage kandi igatanga urugero ku mikorere. Umuyobozi w'inama y'ubutegetsi ya BPR Bank asobanura amaherezo y'imigabane yari isanzwe izwi ko ari iy'abanyamuryango bashinze Banki Populaire mbere y'uko hazamo abashoramari batandukanye. Abanyamigabane nibo bubatse banki, nibo bubatse BPR. Ariko kubera ibintu twaciyemo no kubera ako kavuyo kabaye, ubundi iyo ushyize amafaranga muri kibina, muri business, icyo ukuramo ni dividends. Cya kabiri, shares zawe zikazamura agaciro. Ntabwo bazi niba zarazamuye agaciro, ntabwo bazi nta dividend bigeze babona. So ubu twebwe ibyo tubashakira ngo tubamenye tubahe certificate za shares zabo, niyo kintu cya mbere dushaka gukora. Ariko ushaka gusohoka akava muri banki, amafaranga KCB Group yashyize iruhande. So turashaka kugira ngo tubamenye, tubaverifiye, tuti uyu muntu niwe shareholder. Icya kabiri navuga ni uko agaciro k'izo investissement zabo zarakozwe, zarabazwe kuva igihe rabo banki ziramo kugira ngo igihe Atlas Mare zira n'abandi bose. So KCB Group ntabwo ari ishyira agaciro kuri shares z'abo bantu, ni ibintu byakozwe kera birazwi. Banki Populaire yari isanzwe ariyo banki nini ku bijyanye no kugira abakiriya benshi no kugera henshi mu gihugu hose, mu gihe KCB Bank Rwanda yarizwiho ko ikoresha cyane cyane ikoranabuhanga no gutanga serivisi nziza ku bakiriya banini.
byitezwe rero ko guhuzwa kw'izi banki zombi bituma habaho banki imwe ya kabiri ku bunini ifite umutungo w'agaciro ka miliyari zigera kuri 348 z'amafaranga y'u Rwanda bikazafasha rero kunoza imitangire ya serivisi z'imari zizatangwa n'abakozi basaga 1,300 bari muri iyo banki himakazwa imikoreshereze y'ikoranabuhanga Ruziga Emmanuel Masantura Kigali.